mwambitsi n'impeta ngo izatubere ikimenyetso cy'urukundo mu gihe ucyambaye impeta nifite ubuzima ntuzigera ubona amarira ku maso yawe ntuzigera ubabara ntuzigera ushidikanyaho kugeza upfuye twaje kwifatanya mu bukwe bw'umuvandimwe bw'umwana wacu Kiramani turishimye cyane kandi namwe mwakoze kubana natwe nyina nitwa Budensiana umukobwa wa Tadei unaniwe gufotora urashaka kuba umuhanzi haririmba ngabaririmba twumve ko ushoboye rega nuko buriya muri kamera babaga bangabanyije nkaba mutoya buriya ni njewe kama nguri waki ni njewe oya ni njewe wakije ugewe none ibyo ni byo ibyo ni byo abantu bari mu bukwe bagiye kumva ngana ngushiremo agapera wumva Hinana, kaze waje tugakinita mana, kweto kweto, fasha nanje ndi umwana, winyanga, ndi manyanga, ndi manyanga.
cyambaye inometa nifite ubuzima ntuzigera ubona amarira ku maso yawe ntuzigera ubabara ntuzigera ushidikanyaho kugeza upfuye impeta nkwambitse rero ni insinzi kuri njyewe ubungubu ubaye umugore wanjye imbere y'Imana ababyeyi ndetse n'abantu n'imbere y'igihugu guha umugabo we akaba umukunzi we akaba papa w'abana be rwa rugendo rw'igihe gikomeye bamaranye afite ubutumwa yifuza kumugezaho amwambika impeta sinzi niba namwe muri kubona amashyushyu kiramana afite yo kwambara iyi mpeta uyu mwanya reka tuwuharire Shemsa
gihe nasaba abantu bateraniye aha twese dutuze kugira ngo tubashe kumvikana kuko mbonye itangazo rikomeye ubwo Shemsa yatambukaga hano imbere hari itangazo mbonye kandi bigaragara ko riri ku rupapuro rw'umuhondo ariyo mpamvu ngiye kubanza kuri bagezaho kugira ngo dukomeze n'izindi gahunda itangazo rya mbere riragira riti ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority kiramenyesha abaturarwanda by'umwihariko abateraniye ku Gisozi muri Romantic Garden Ndabona ni itariki ya kabiri Werurwe bayishyizeho 2024 kandi subire mu nitonze ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority kiramenyesha abaturarwanda by'umwihariko abari mu bukwe bwa Kiramani na Shemusa ko umusoro watangwaga ku mashyi wakuweho ari ubuntu amashyi menshi twakira umugeni washyize umukono ku itangazo yasoje agira ati bikorewe i Kigali tariki ya kabiri Werurwe 2024
udakoma ayo mashyi yo kwakira umugeni mwiza bamufate nk'umuvumba murakoze cyane ayo mashyi menshi twakira shimsa abo twateguye turi kumwe naryo ngiye kuri bagezaho muri ubu buryo turabasuhuje kandi tubifurije ibihe byiza mwese mukurikiye gahunda za TV z'u Rwanda mwese mukurikiye RBA ku isi hose tubaha ikaze muri uyu mwanya w'amakuru shabageze amakuru yacu tujye kugezwa n'umunyamakuru wamaze kujya mwahumeye amashyi nkakomeza imiryango iteraniye ni umugoroba udasanzwe ni umugoroba w'ibyishimo aho imiryango yombi iteraniye ku gisozi muri romantike umunyamakuru wacu ahagera yasanze umwe mu basaza babutashye agira ati nikuku kiramani arije umuryango wacu navuga yuko imyaka yose muri buri mugore we iyi tariki hari ababyeyi twari tuyitegereje ntabwo ari uyu musaza gusa wavuze iri jambo muri ubu bukwe cyane ko bamwe mu bahanzi bo mu Rwanda barimo n'abanyamakuru batangaje ubu bukwe umwe mu banyamakuru akaba yaragize ati Rizano 2.3 Kiss FM Kigali's number one hit music station of course this is us live in Kigali this coming weekend hey Austin azaba hari nawe this coming weekend nzajya mu bukwe bwa Kiramana mujye muvuga ngo bahanzi ngo tujya kujya mu bukwe Austin nanjye ndaje mbatumira this coming weekend bankumbeye amashyi miryango iteraniye aha umuhanzi akaba n'umunyamakuru sibyo kuba aratangaje ibijyanye n'ubu bukwe hari ab'ibyamamare bo mu Rwanda barimo abo Kiramana na Shimsa basanzwe bakunda barimo uyu muhanzi wabasuhuje agira ati murakoze cyane nitwa Bulldog nakaba ndi guhogoza ariko ijwi ryagiye ariko ndagira ngo mbabwire ko Kiramana kuva kera ari umukoboyi kandi uzakomeza ari umukoboyi sibyo ntabwo ari umuhanzi Bulldog gusa cyane cyane uyu mubahanzi nyarwanda bakunzwe by'umwihariko batashye ubukwe nawe akaba yabasuhuje muri ubu buryo thank you so much nitwa Medi last time abantu bategereje Medi mu bukwe bwa Ben bagaba adahari ariko for this time I'm here to support my brother Yannick I want to say this celebration is very unique and he has also got Navako afite umugeni mwiza tumuririmbire my father tumuve slowly tubanze iwe ndashaka kumwita mimi see you because this day is very special kandi amateka y'igihe bamaranye mu rukundo let's celebrate love tubakomera amashyi for this celebration of love ntabwo ari uyu muhanzi Medi gusa cyane cyane umwe mu bahanzi batashye ubukwe zimwe mu ndirimbo ze zirimo iyi akaba yayiririmbiye abatashye ubu bukwe agira ati I'm celebrating love akenshi mera kuri my favorite music iyi ngiyi turayiririmbana sibyo muriteguye twagiye uwe nkunda ni wowe uwe nifuza ni wowe nutamara kwa wewe tugasubiremo one more time nutamara kwa wewe mwikomere amashyi hari indi igira iti mbyutse nakubona Esuru anawamba you one day baby love is my medicine tugasubiremo mbyutse nakubona Esuru anawamba you one day baby love is my medicine mwikomere amashyi one more song ya nyuma uko kipenzi cyangu cy'umutima uhura wikomera amashyi menshi cyane wakoze cyane
nk'umubyeyi w'imfura yanjye niyo nshuti Yannick Kiraman ndanezerewe cyane nyuma y'impano tubahaye irimo impano zitandukanye turishimye cyane ngira ngo ubwo twateguraga ubukwe hari ibyo twamusobanura gukumva ntabyumva ndetse aza no kunseka cyane ati papa rwose nta bundi bukunzi uretse ubukwe bwawe none uyu munsi utashye ubwawe ukuza ubukwe bwawe uri umugabo uhamye kandi ngira ngo mwese mwabibonye uwabihakana ntabwo yamuha amashyi turanezerewe rero ndishimye cyane kandi Shemsa urakiriwe mu muryango wa Rwema tuzagukunda ufite baramukazi bawe bagukunda natwe nk'ababyeyi turagukunda kandi turabifuriza ibyiza bituruka ku Mana tubaragije urukundo kuko natwe dukoze mu rukundo nyuma ya ziriya mpano kandi nk'uko tubifuriza ko mwahorana amata ku ruhimbi tubagabiye inyana murakoze cyane ati nyuma y'impano tubagabiye inyana nziza cyane ndagira ngo iryo jambo tubakomere amashyi rwose inyana nziza warakoze hanyuma rero ya papa wa Kiraman mama nawe mama wa Kiraman hari impano yamuteguriye ariko kubera ko atari hafi aha hari ubutumwa yohereje nanone nyina wabo araje nawe yawutugezeho murakoze cyane natwe duhagaze nk'umuryango yamani ari we Yannick ariko tukaba njyewe ndi nyina wa Yannick mama akaba ari mukuru wanjye nkaba muhagarariye hano uno munsi kubera adahari ari hanze ubwo rero yadutumye Kiramani Yannick wacu ataragukunda ndakwifurije urugo rwiza nk'umuhungu we w'imfura ati kandi turakwakira mu kazana nawe n'ikaze n'ikaze mu rugo ati kandi aragukunda cyane ati akwifurije imigisha yose ya kibyeyi nubwo ari kure ariko mwari muri kumwe ati numbona wumve ko ari we ati rwose uzubake Imana izakubakire izahirwe ndetse no mu kazana ati karibu kandi ugubwe neza ati arabakunda cyane kandi nanone ati nimuzagira ikibazo umuryango urahari Imana ibahe umugisha ati rero tukaba uyu ni umutware wanjye muri ubwo buryo tukwifurije urugo rwiza natwe nk'umuryango Imana iguhe umugisha urabakunda uyu muntu aha ngaha ndamushimira cyane kuko yarandeze kuva nyiri umwana yawize n'umwana we yabaye inshuti yanjye cyane yari umubyeyi nisanzuragaho bamubwira buri kimwe nifuza ndetse nawe akagikora atitaye ko nari umwana we ariko akagikora ashimisha n'umwana wiwe ndagushimira cyane warakoze kundera umubyeyi mama wanjye ntabwo ari hano hafi ari hanze y'igihugu ntanubwo yabashije kuhagera so rero uze kumubwira ko mukunda cyane ubutumwa yampaye nawubonye yambaye hafi kandi ndagushimira cyane warakoze kundera umubyeyi murakoze cyane hakurikireho impano y'abakinnyi b'urunana ok ntangira mu kiswahili samani
bo siseme mingi ila nampongeza na wapongeza wote na nawapatia na nawaombea baraka katika nyumba yao wazae wale na wakulishe watoto wao salama kwa vyovyote napoongea namshukuru Mungu kwa kisa napo shukuru sina mengi ya kuongea zaidi hapo asante abakiri burunana turabajirie DJ turashaka jingo yurunana nuko ari abakina ikinamico kuri radio ngewe hafi ya bose ndabaza ariko ndabona abantu bose barahari ubudesi yana muraza kumwibonera vuga buri wese tugiye kumuha mikro abibwire mu ijwi akoresha mu kinamico urunana duhere hano nakoze cyane ubunyemerewe nihereho abandi bakomerezeho nanjye ndi mukinnyi w'ikinamico urunana ningeshaka umugabo wa devota muraho neza twishimiye umunsi w'umwana wacu kiramani abandi umukinnyi w'urunana mazina yanjye nitwa Uwimana Consolata Inyarurembo ndi nyiramariza muka Stefano. Muraho neza. Nanjye nishimiye ubukwe bw'abana bacu. Nanjye mu runana kinanitwa Rangwida nyina wa Nyesi na Shyaka. Muraho neza. Twaje kwifatanya mu bukwe bw'umuvandimwe bw'umwana wacu Kiramani turishimye cyane kandi namwe mwakoze kubana natwe nyina nitwa Budensiana umukobwa wa Tadei muraho neza amazina yanjye nitwa Umwari Aurore nkaba nyina munana ndikirero umukobwa wa Bushombe na Kamwanza muraho neza nitwa mushiki wabo Laila murunana nyine nitwa Lopez Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu abo tudahuje kwemera amahoro y'Imana bane namwe mu buzima busanzwe nitwa Manzi Zulfati ariko inyarurembo nitwa Makurata niba muzi Tadeyo aho yajyaga ajya kumanika inzitiramibu niyo ngere Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amahoro y'Imana bane namwe nitwa Mukeshimana Musa mujya munyumva n'umunda mutsa ariko inyarurembo nkaba ndi mwarimo mugisha muraho neza nitwa Sibomana Emmanuel murunana nkaba ndi Patrick umuryi mukuru w'inyoni muraho neza nitwa Rwema Juru Ketia nkaba nyina nitwa Linda murunana murakoze cyane rero bakaba bifuje gutana buretse gato bahisemo ko Budensiana ariwe uvuga ijambo rijyanye n'impano bateguye bisanzwe mu muryango mugari w'urunana ariko ubwo mushaka kubanza kwibaza impamvu mfashe ijambo kandi turi kumwe n'abasaza bakuru inyarurembo ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye rirubahirizwa akaba ari nacyo twifuriza umuryango mushya ko bazarangwa n'ubwuzuzanye ntabwo ari uburinganire n'ubwuzuzanye ntabwo mwaringanira uko Imana yaturemye n'ibyashoboka ubwo rero mu muryango mugari wacu
iyo twunguye umuryango haba ku ruhande rw'umusore n'umukobwa mu rwego rwo kubereka ibyishimo no kubifuriza urugo ruhire hari impano twabageneye urunana ni umuryango mugari hari benshi bahoza aha bamwe batashye ariko twari dufite n'ubundi bukwe bw'umuntu wo mu runana twagabanye rero ntabwo twakagombye kubatungana gutya iyi rero ni impano mushyikirijwe n'umuryango w'urunana nk'abakinnyi murakoze murakoze cyane tubakomera amashyi bashikiriza impano babateguriye kandi mwarakoze cyane imana ibahe umugisha murakoze cyane hanyuma nanjye nka Daniel Gaga jyewe anytime nimwe muvuye mu kuruhuka kwanyu cyangwa se mu kwaruki uwanjye yanjye kurahazi ni ukuri muzaze jyewe ndafite icyo nabahishiye murakoze cyane murakoze cyane murakoze cyane ibyo amafoto ubundi tubyihore ntaho bikenewe cyane ahubwo nta kandi kazi ko mu buko bahanyihera nese uri mu joro y'akahe kazi nzi mu buko se wabaga bashaka nk'abahanzi bararirimba unaniwe gufotora urashaka kuba umuhanzi aririmba ngaririmba twumve ku nshoro rega nuko buriya muri kamera babaga bangabanyije nk'aba mutoya buriya ni njyewe kama buri waki ni njyewe oya ni njyewe wakijyewe ugewe
none ibyo ni byo ibyo ni byo abantu bari mu kuko yagiye kumva nganza ngushiremo agapera wumva nkinana kaze waje tugakini tamana kweto kweto fashananje ndu mwana binyanga ndi manyanga ndi manyanga ibyo bintu nibigiye kuririmbira abantu bakoze ubukwe bakishima bagataha bishimye n'abashyitsi babo oke ngo ibyo kuririmba biranze nta kandi kazi ko mubukwe wama mbabarira umbwire n'icyo ushoboye kubera ko amasaha yangendanye n'icyo ushoboye hari iki ndabona wowe nari nateguye n'undi muntu wo kuvugira inka ntabwo muhari oke ita kuvugira inka Sofia na Fiona imbere y'abantu bakoze ubukwe imbere y'abantu bakeneye kwishima ngo Sofia na Fiona ibi Sofia niba yizo akabakazi niba hari akandi bwo nibyo biranze bivuze ngo amafaranga yange muri yahombeje oya nishye nguri muri afashe kimwe ubu ngubu nta kandi wamamwa akandi kazi gasigaye nako gufotora kamera iri nyayo ubu ngubu gufotora ufotora zese twavuze ko byananiranye kubera data yabuze isoso ubundi ari hehe nawe umusize wese ko mwaje kureka akazi muri kumwe ariko nisa nibuka n'ibindi bya data tubyorewe mwibagirwe nawe urapfa kubona ibyo mu muvane no mu mutwe ahubwo kwabagamo n'abaseriveri niyo naza nkirira gusa wareka nkaza ngakora nibura se ku seriveri ko wagashobora nibura nk'ugakore nagakora pe tugende sa ngiye gusubira muri ibintu bwa mbere n'ubwa nyuma data uramba barira ubwa ageze si ibyo gufotora amaye gifunguka gagite iyo nari indi cyari kiri gufunguka kandi ujya umva wari undebera amafaranga yanjye nabahaye papa aragufotora papa aragufotora nishe ubu nibwo bushyitsi njya kwigiramo gufoto nyine twereke ufotora gute kanda ariko bantu mufotore votingi mfungure njya sinzi ko babifunguraga kwanza kora sampo ifotora ifoto n'imbona ari nziza njya kureka mukora akazi nta kibazo kanda ibi ndapfuye kuko ugiye kunsuzu ahunamirere hirya nkwereke uname gutese uname murashamariye uname ndebahese rebira hirya hasi neza neza biri bihuma byawe ibi ni byo bibaga bikenewe muri kane kanje nta kuntu byaboneka makotsi wenda gake ngo gake akotsi akotsi se kava ngenda imodoka cyungaho nta majeri baguhaye hano nta mateke wariye wasoje ngiye mpaguruka ngende umva papa ibyo ariko kubwira neza haramutse haturutse mu nkakotsi kari gucunga ngende imodoka cyaryoshe ifoto ni shampoma shaka ibintu turitse ibigize niba biturutse biturutse hehe biturutse biturutse hehe unama ibintu shamwana shaka ibintu uratubwira sinzi niba ntabwo utuhure vuba gira shani bwo setingi remera yasoje ntuneguke pa haguruka bigenze gute haguruka uruza n'ibyo byuma
Mereza ni byumwe. Itahire ndabyikorera igendere. Ahe guco nta nibyo mbonye. Taha. Ubu niko twavuganye kamafaranga nje urasha kugazana. Wagiye kugazana gute? Ziba. We nyibangira mu kazi. Aje kwana kwa. Are. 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 Yego ye. Imana mwana. Cewe navuganye nawe. Yego. Urambira ati nzaze. Yego. None te kunyibangira mu kazi. Wa musaza yaje gufotora? Eh. Are. Ndemba. Ndumuhembe. Ndembe. Ndumuhembe. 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 Papa mugiye. Umbere cyati nzira ta kandi nonge kunye mu nyuma uri ibintu cyinje wahita kinita nabwo ngo nabishaka ku murongo ngo ngo nabikoresha uko bigomba kugenda byose nabyimenyera kandi cyane itonde ndatash ni mpamo yima kira suri hano iranzira cyagamo ndakubwira ngo wowe rekeri wari mu bwese eh rata kwatoro ntambo cyawe mwa ntambo ndagukunyoko Mulada. Davida nyuzemwa. Galuka mufotore. Mulada tawe. Patel.